Ibihe byiza kuri mwe mwese nshuti bakunzi ba Connection TV. Nizere ko rwose abatwumva n'abatubona mukomeze kugira ibihe byiza. Turi mu mpera z'umwaka, reka dutangire tubifuriza wowe twumva, wowe utubona, wowe udukurikira rwose uyu mwaka. Turakwifuriza kuzawusoza amahoro, cyane ko turi mu kwezi kwa nyuma, kurimo kuragenda kurangira, ari nako twitegura kwinjira mu mwaka mushya. Nitwa Simeon Stizo Muhumuza, uyu umusore mubona imbere yanyu yitwa Star Gentil. Ahantu twicaye bahita kuri Ezra Boutique Hotel, ni ahantu heza ushobora kuba wasohokera wowe n'abawe, ubwo yaba ari umukunzi, yaba ari famiye, yaba se ari inshuti isanzwe, mwese mushobora kuba mwasohokera kandi mwahakunda. Bafite serivisi nziza cyane, ni ahantu ushobora gukorera ibirori bitandukanye, yaba ubukwe, yaba bride shower, yaba save the date cyangwa se n'ibindi bitandukanye. Ariko kandi no kuri babandi mwifuza amacumbi, abadukurikira muri mu ntara gatandatu, ubwo ni muri diaspora, namwe rwose ntabwo muhejwe kubera ko bafite amacumbi. Yewe nimuhagera ukabona atari meza muzancamanda, ariko ni umwe mu bahamya bavuga ko bafite amacumbi meza. Star Gentil, umeze neza? Ndashima Yesu. Meze neza rwose, nta kibazo. N'ubwa mbere nyuma y'inshuro nyinshi hanze ya Cameroon serereza mubonye nawe ubukonje bwakwishe. Hariho ikirere kimeze nabi, wabibonye nawe? Ikirere kimeze nabi byo ubukonje. Ahubwo ubushatse waza kunyuza kuntuza nyuma y'ikiganiro. Aha ni muri cya cyayi cyawe? Muri cya cyayi kabisa. Hari n'abantu bagurisha hafi yaho imipira myiza, umuntu akareba uburyo ki yakwifubikamo. Ni kabisa rwose. Ubwo n'abantu mutwumva muri diaspora, ari abantu bakunze kunyandikira baciye inyuma mu gikari, bambwira bati rwose uriya musore witwa Star Gentil turamukunda cyane, ariko kandi ntabwo bazi ko isabukuru yawe yegereje. Isabukuru yanjye yarangiye kuri eshatu. Nuko nzi kugira eshatu mu mwaka. Aya Stizo ntabayobye. Nyemvuka ku itariki eshatu z'ukwa cumi n'abiri yararangiye, ahubwo ubwo aragira ngo abayobye kuko atigeze. None se uwo munsi njyewe twahuye ku ruhande, ntabwo twahuriye kuri kamera, ariko se nta bantu zibizihiza isabukuru ukwezi kose? Abo simba arimo, kuko njye n'ubusanzwe sinjya nyizihiza, kuko mba numva iminsi yanjye cyangwa imyaka yanjye yo kubaho igenda incika. Nshimira Imana ko njyewe ngeze mu wundi, kuko haba hari benshi ntarusha gukiranuka no kugira neza, ariko njye Imana ikaba yandinze, mba numva ari ibyo ngibyo by'ingenzi byo gushimira Imana. Ubwo se wa mukazana wacu akabikwemerera Gentil? Ibi bintu uri kuvugira kuri kamera wabishyiramo? Umwe ntavuze nawe uzi. Stizo iyo by'abantu. Stizo weekend yawe yagenze ite? Ewan, weekend rwose navuga ko yagenze neza. Ntabwo navuga ko byari bihambaye cyane, ariko nta nubwo byari bibi. Ndetse kandi urumva kuba nyivuyemo amahoro, ari harimo ubukonje, ariko urumva ko ndacyagerageza, ntabwo ya magripe noneho yakomeje. Oya, bwari burimo ariko si bwinshi cyane. Nge yambereye nziza kuko yabaye weekend y'imikino, amakipe yaratsinze. Icyo kintu uvuze waza ari nayo mpamvu narivuze ngo ntabwo yabaye nziza cyane. Ijwi ryanjye ritameze neza kuko rwose Ubufaransa ikintu bwankoreye sinzakibagirwa. Aha wahora ni iki? Brazil ubwo duherukana warambwira guti igikombe cy'isi iri kuyikozaho imitwe y'intoki. Ewana, navuga ko umuntu witwa Neymar na bagenzi be, mbere yaho gato Cristiano nawe nabonye amarira rwose yasuka. Navuga ko rwose neza imoso. Iyi weekend ntabwo yari yoroshye ku mazina akomeye mu bihangange bya ruhago. Ubwo ndavuga kuri Cristiano Ronaldo, ndavuga kuri
Neymar na bagenzi be dore ko cyane Brazil ari ikipe muzahabwaga amahirwe cyane kurusha izindi hanini bigendeye ku izina kuva mu izamu kugera ku bataka yewe n'abasimbura nta numwe wari woroshye nk'uko Stizo yari yabiyobeyemo akavuga ati ya niyo kipe rwose uretse kuba bibyinira iyo batsinze na nyuma yo gutsinda ariko twarabibonye batsinzwe uretse ko nta n'insinzwe igiryoha ariko tutabeshye wenda reka dukureho iby'amaranga mutima no gufana nk'ubu ndangamiye rwose amaso yanjye ikipe yitwa Argentina Argentine aho ho rwose buri reka nkubwire siko ntago narimerutse kubona Messi aseka wa bigeze hari niyo Ufaransa butsindwa n'ubwongereza ariko Messi yakomeje njye ibyo byari bihagije kuri njyewe nara ufanye cyokora ino weekend ya mbere nziza Bwongereza bwa Harry Kane na bagenzi be barimo wa Maguire. Ako naho Maguire yari Portugal hepfa ho mubisheke mu rugo Croatia Modric ababwiye Neymar ati wa mwana we watangiye gukina rwose maze mu kibuga imyaka nk'icumi cyangwa 15 abamushyize ku ruhande. Ariko rero nge iki gikombe cy'isi ari ukuntu kingaruye muri mood ya football muri iyi minsi kabisa. Usibye ko nabonye n'umwanya wo gutembera ndeba ahantu rwose abantu bafana aho abantu babateraniye iyi Kigali abantu muri diaspora ndabizi ko harimo na bamwe wenda muzamanuka muri iyi minsi cyangwa se hari abamaze kumanuka namwe mubwire abasigayeyo iyi Kigali rwose irashyubiye nubwo hari ikibazo cya klima cyangwa se kibihe by'ubukonje bitameze neza cyane nanone ariko ntibikabije cyane ariko buriho ariho akabeho ariko Kigali irashyushye oya Kigali imeze neza cyane nakabehorega kagenda kabisikana n'izuba kandi kabari ngombwa nubwo bambwiye ngo ikirima yanteye imbeho ariko buriya ndayikunda kurusha izuba buriya izuba riratubangamira cyane abantu dufite melanine nyinshi ntabwo ubizi abadukurikiye baraduha ibitekerezo muri comment Eh ariko igikombe cy'isi wowe urebye ukuri kukibona mu byukuri urabona biraganaye izo njyewe ngiye kuvuga nk'umufana kuko mfana ubufaransa niyo kipe iheruka igikombe cy'isi cyashize kandi buriya iyo ukina uri ikipe irimo iradefanda igikombe Stizo biba bigoye kugira ngo rwose uze yego ni kenshi amakipe ajya aviramo muri za kimwe cya munani kimwe cya kane yaratwaye ibikombe ariko ubufaransa ni ikipe rwose ubona ko iri gukonvenka kuba yanakisubiza icyuno mwaka yewe uvuze nk'umufana ariko nabyo oya impamvu mbivuze ni naguhira ubufaransa bwaje budafite zimwe mu ntwaro zabo zirimo nka Ngolo Kanté hagati Paul Pogba na Benzema wavunikiye muri Qatar naho ngaho Stizo ntako batagize bakaba bageze kuri kimwe cya kabiri kandi mbona yuko ngiye rwose na finali ntashidikanya ko Maroc rwose bashobora kuzayitsinda ubundi tugategereza hagati ya Messi na Luka Modric wowe sinzi ngo uri guha Messi igikombe gusa ntago byaba ari bibi kuri kariyeri ya Messi atwaye igikombe cy'isi ubundi rwose goti akirangiriza neza agasezera amahoro ariko rero nabonye n'abakinnyi bari gusezera uziye ko n'abatoza nabo bitoroshye abatoza ntibabyoroshye bitewe n'ishingano wa Brazil harya sitite yarasezeye wagana bagisoza yahise asezeye yarasezeye hari undi ko nawe asezeye ni irushanwa risezerera abatoza mu buryo bumwe cyangwa ubundi Stizo kuko mwa mugiye mufite mission cyangwa ibyo abaturage baba babi expecting aho bigatandukana cyane n'ibyo mwe mwabemereye bigatuma rero umuntu we nta muntu umweguje avuga ati inshingano zanjye ntago nabashije kuzigeraho reka njye gushakira mu bindi ariko se buriya twavuga ko janti ari ukwegura ku bushake no kuba desu cyangwa se n'ubundi baba bamubwiye bati dore kugira hakiri bikiri mu maguru mashya hakiri kare egura bari abantu baba bari professionnels urumva nka Tite amaze gutoza ibikombe by'isi nka bitatu ikipe ya Brazil ntiheruka igikombe kandi ariyo kipe ifite inyenyeri eshanu niba atareshe eshatu kiba ari igisebo rero ikipe nk'iyo iyo imaze imyaka nk'iyo ngiyo itegukana igikombe cy'isi nawe ubwa bari aba bari professionnels warareba akavuga ati njyewe
iki gikombe kirandenze agafata uwe ubwe agahita asezera mu ikipe y'igihugu bitandukanye n'ibyinaha twebwe dutegereza ko batweguza cyangwa badusezerera ndavuga hano muri Afrika yego ngayo nguko rejo ubwo reka duhanga amaso munsi uku wa gatandatu no ku cyumweru zaba ari iminsi itoroshye nejo kwa kabiri no kwa gatatu nejo kwa kabiri nibwo hazavamo uzagera finali nyine kabisa ndumva hazakina Messi na Argentine na Croatia kwa gatatu akina u Faransa na Maroc bishakemo ebyiri zizagera finali n'abandi bazakubura ikibuga ariko buriya rero dore ukuntu njye mbibona ariye rwose Argentina yahurira n'u Faransa biramutse bibaye ntabwo mbizi ndi kubivuga nyine nkurikije uko mbibona ariko umupira urikaraga ni ballon ariko biramutse bibaye nkeka ko yaba ari finali nanone itari mbi u Faransa na Argentina waba ari umukino utari mubi cyane tugendeye ku mateka y'ibihugu byombi muri ruhago ndetse no ku mazina y'abagize buri kipe yaba ari finali nziza cyane ntekereza ko twareba umukino mwiza Messi yaba ari kuri pressure yo hejuru yo kugira ngo akureho amateka ya nyakwigendera Maradona u Faransa nabwo buzaza nibuba bwahageze ariko bukeneye kugira ngo bwisubize icyubahiro iyo nyenyeri ya gatatu ntiyabugwa nabi stizo nabwo yabugwa nabi reka tubihanga amaso ariko kandi na Maroc na Croatia kugera hano ntabwo byari byoroshye ntabwo byari byoroshye cyane Maroc nk'ikipe nyafurika abantu bataciraga karu rutega ariko rwose yagize irya igaraguza agatiyo agati ni hagati nyine kari hagatiyo uko ibintu bakoreye rwose Portugal abantu barijije igihangange ntago baboroshye gusa bafite umuzamu stizo Maroc ifite umuzamu muzaba mumwumva aha reka turebe reka tutege amaso mukino wejo nuko wa gatatu ariko kandi kwa gatatu no kucyumweru tuzongera kugaruka kwa mbere n'ubundi tugaruka makuru nka yaba yaranze weekend impera z'icyumweru cyangwa se no hagati mu cyumweru tureba uko mikino yagenze yego nibyo nano mu Rwanda champion yarakomeje Lyon Sport ku munsi wejo hashize yatsindwaga bitatu kuri bibiri na Etincelles umukino utaravuzweho rumwe n'abantu yigeze kuba vice president yigeze kuba vice president wa kabiri hari wa Lyon Sport ariko ngo nyuma yuko agerageje kubangamira umwe mu bashinzwe umutekano biravuga ko ashobora kuba ari inyuma y'inkutenye ariko ibi bintu bya juju umupira wacu juju ubwo ndavuga uburozi ni ikintu kimaze gufata indi ntera kuko ejo nagiye mbona amafoto atandukanye ntago nari nabashije kujya ku mukino mbona abana bagiye baha amazi banyanyagiza inyuma y'iza erega hari ibintu byo gutegura umukino hari n'igihe wasanga nta byari biri kuvuga ibyo ari kuvuga ushobora no kuri kuvuga na mbere yaho gato hari ibindi nabyo byavuzwe by'uko hari umuntu wagerageje nabwo kujya muri vestiaire ya Lyon Sport bikarangira hari umwe mu bantu bacungiraga umutekano abakinnyi ba Lyon Sport umusohoye urumva habaye amakimbirane bararwana hari ariko n'umukino waranzwe n'imvururu nabonye hari n'umusore ukorera live ko ngo yarajyanye amarozi ni ibintu utamenya stizo ariko buriya byose bari mind game urumva byonye n'umukinnyi nimba agiye gukina yamaze kuva mu mukino avuga ati byanga bikundi no kipe yandoze biba bigoye kugira ngo umukinnyi agarure yigarurire icyizere akina ari muri ibyo ngibyo bigasanga umukino wamaze gupfa muri we ugasanga atsinzwe ku bintu bidasobanutse ariko si rimwe si kabiri bavuga uburozi muri Afrika football nyarwanda ariko ni ikibazo gikomeye cyane ukabona bizacika buriyara biragoye kuko mbona
nimba navuga ngo ni umuco gakondo ariko utari mwiza nta nashyigikira bitari professionnel cyo gihe reyo itsindwa abakobwa bayo batsindaga ibitego 16 ku busa ni ibintu ntari merutse kumva batsinze ikipe yo batangiye championnat cy'icuro cya kabiri y'abagore batsinda ikipe ntibuka neza izina ibitego 16 ku busa sitizoheruka kumva ikipe itsinda ibitego cyangwa namashagaga yabareyo bazanye aha ariko urandenganya wa mugabo maze iminsi jewe nari muri ruhago cyakora mperukira kubyumva ni muri karere kera ugikina karere se ukina ka karere n'ungano ariko murabeshya muri iyi minsi ndimo ndaza oya urimo urahagera buhoro buhoro ndaje rwose naho mbyica mumbabarira ariko oya bizagenda biza hanyuma rero usibye agahinda cyangwa se mibabaro yabaye igikombe cy'isi kuri bamwe mu bafanaga amakipe atarabashije gukomeza usibye kandi nibyo twagarukagaho byimwe mu mikino yaranze izi mpera z'iki cyumweru muri shampiyona rukumbi kuba mu gihe zindi zabaye zihagaze ku isi kubera igikombe cy'isi shampiyona ya hano mu Rwanda ariko kandi umugabo witwa Badrama maze iminsi mike yageze inaha mu Rwanda ariko ntabwo nawe navuga ko weekend ayisoje nabi kubera ko nabonye buze umubyeyi we tumwihanganisha rwose mu ijoro rishyira rishyira rwose uyu munsi turiho ngo ni ijoro ryakeye Badrama yabuze umubyeyi we umubyara w'umugabo ngo ni papa we witabye Imana aguye mu bitaro bya CHUK yego hanyuma ariko kandi uyu Badrama yaje gutangaza ko uburwayi bwa se umubyara buri mu byibanze byatumye anagaruka mu Rwanda nyuma y'imyaka 2 yaramaze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikindi yanahishuye nuko ari gushaka uko bamuherekeza mu cyubahiro mu gihe kitarenze iminsi 2 nkuko byari icyifuzo cye kubera ko ngo muzehe we mbere yo kwitaba Imana yari yasabye ko yazashyingurwa mu gihe kitarenze iminsi 2 ubwo rero bidahindutse buriya ku munsi w'ejo ku bantu mukunda Badrama ku bantu ku nshuti abahanzi abavandimwe imiryango ngo no kubatari babimenye mwamufata mu mugongo inshuti za The Main ni lebo ye mwamufata mu bugongo mu buryo bwose bushoboka oya niko bimeze natwe mwihanganisha kuri umubyeyi ntago bari ikintu cyoroshye cyane ngo numwe mu bantu bagenda bashyira itafari ku ruganda rwa muzika nyarwanda hani wacu ariko rero birababaje ariko abastari muri iyi minsi ntabwo ntabwo biborohewe rwose iyo mwaka ujya kurangira urangirana ibyawe ariko sinzi nimba ruko aribwo tuba tubonye abantu benshi wenda bagize ibya Agustizo kuko ubundi bakunze kuvuga ko uyu mwaka ugiye kurangira uhitana benshi ariko uyu mwaka wabaye exception none se ntujya wumva bavuga ngo iyo natangira ngo nyuma y'uko umuntu akwifurije umwaka mushya muhira ariko akakubwira ngo uzawurye maze uzawurye ariko ntuzakurye yego nimara yarabiririmbye burya rero hari igihe umuntu abikubwira ariko burya umuntu apanga n'Imana ipanga Imana ipanga na shitani ariko nge nkunakonyeraho na shitani ibyo byose se umukonkera ibyo byose urapanga nyine satani gapanga n'Imana igapanga ubwo aho rwambikaniye cyangwa uko bigenze nuko urushije indi ngufu agatwara ugwe none ko ntiwamenye uwo wakoreye ni ubwo zagukira ntiwamenye naho uzajya sitizo bira bintu ujye ubyemera cyaho umuntu ajya nyuma yuko atabarutse nakubeshye rwose na nubu ntago ndabasha kubisobanukirwa ngiye icyo nemera nasomye ibitabo byinshi narabwirijwe yewe nubu ndacyajya gusenga kandi koko
uravuze ngo warabwirijwe yego narabwirijwe rwose uranabwiriza nibyo eh nanye n'ubu turi kubwiriza eh n'ubu amuryo umwe cyangwa ubu niyo mpamvu naye nari nkubajije ko nzi kuri umwe mu bantu ariko ntakubeshye iyo ngeze kuri iyo ngingo ntabwo ngiye we ndabasha kubyumva no kubisobanura nanye n'ibintu mbasha gukurura gusamba nemera yuko uyu muntu agiye kubera ko ubimbwira wese iyo deba yaba ndende ariko ubimbwira wese ndabanza kumubaza nti ariko kuri kubimbwira byibura wageze urandebera uraza urambwira uko bimeze ariko kandi ubu hari nk'abantu bashobora kuhita bumva yagutera nk'amabuye cyangwa ntabyumve kimwe nkawe cyane cyane kuko abantu ariko kare nabura bumva ibintu bitandukanye nabura mwumva ni nk'uko uko abyumva rwose ngewe mbyakira uko nta n'ikibazo mbitwaraho cyangwa mbigiraho nta kibazo mbigiraho ariko kuki se batakumva ibyanjye niba ntabyumva ntituzi iyo umuntu apfuye aho abagiye ariko icyiza ni uko Imana niba iriho izaduha iherezo ryiza njye namwe mwese amen amen Stizo twakomeza menya hari ikintu wendaga kumbwira dusa nk'abava tuva kuri muri siporo muri weekend yego hari ikintu nabonye muri iki cyumweru duteye umugongo ubwo nyine ni cyumweru tuvuyemo sinzi niba nawe wakibonye uri kubona uburyo ki aba bari n'abategarugori reka mbivuge muri ubwo buryo ko harimo bamwe wenda bafite abana bafite imiryango harimo n'abakiri inkumi ariko kandi bahurira kukuba ari abantu usanga bakurikirwa n'abantu benshi cyane cyane by'umwihariko ku mbuga nkoranyambaga sinzi niba wabonye ko hari ikintu gihari cyadutse mbo kitari gihari cyane n'ubundi turi mu mpera z'umwaka turi muri festive season mu minsi mikuru ubwo ngubwo ugenekereje mu Kinyarwanda ariko se ntabwo ari ibintu byari bikunze kubaho ngo babe benshi nk'uko tubibona bimenyerewe cyane uri kubona ko hari kuza haka ukajya kumva akabari runaka boite runaka runaka yateguyeyo ya hostingiyeyo niko babivuga ati ya hostingiyeyo event ugasanga ni kuwa gatanu cyangwa ni kuwa gatandatu ubwo ni muri weekend ari ugasanga abakobwa nka batanu cyangwa icumi yego ee hari nabihuriza hamwe bagategura rwose event maze iminsi mbibona iyi nkundura arabitwa ba Joxipaka hari Muyango na Teta Diana hagarukiye rwose Teta Diana we rwose menya yarakumbuye amafaranga y'abanyarwanda ariko ngo agiye gusubira ngo agiye gusubira ni Bugande ngo naho kandi azaba ari host buriya erega izo iyo wakoze ikintu hari umuntu nabonye muri comment yandika iyo nkuru yari irahari ku gihe nabonye ari Yemi wari wabyanditse avuga ati inkundura y'abakobwa icumi bihariye utubari hari umuntu nabonye muri comment ati atari ko nako reka abantu bakurikiye Collision TV bazayishake iyo comment bazabyirebe ariko nabona gatabyumva abafana rero bacu cyangwa se abakunzi b'imibiragadoro mu Rwanda ubwo ndavugira abahanzi cyangwa se ibyamamare yego aba bafana rwose twifitiye bacu muri uru ruganda nabo wa mugani bigira amarangamutima yabo ndetse nuko babona ibintu cyane niyo mpamvu rimwe na rimwe ba judging cyane n'ibyamamare rero mukwiye rwose rimwe na rimwe kuzajya mubyakira yego kubera ko niko bimera se buriya stizo no twavuga ko ari numuco mushyashya se wadutse cyangwa niko akundi bareba bati kanaka yabikoze Muyango ya hostinze hano zinda hostinze hano Joxi dore reality yanjye uko mbibona analyse yanjye nimwe ariko muri reality nge mbona kuri guhari nuko icyambere cyo imyidagaduro iri kugenda yaguka mu Rwanda kurusha uko byahoze imbere icya kabiri hari kugenda haza utubari twinshi impamvu tuba twinshi nuko
banyiri kudushinga cyangwa banyiri zo business nuko babona ko aho hantu kuko harimo business cyangwa se harimo amafaranga yego akavuga so, ariko niba uyu munsi hari boîte yitwa people yajyagamo abantu benshi reka nange wenda nshaka kandi kabari nkajyane kicukiro ukaba ari umuvuno mushyashya w'abakobwa cyangwa se niba numvaga ko ari papirisi gusa reka nange nshaka kandi hanahana ariko noneho banyirutwa tubari kubera ko bamaze kuba benshi bari buze kuza gukenera ba bantu bakurikirwa n'abantu benshi kugira ngo babafashe kwamamaza twatubari kuko uyu munsi janti niba ujya no mu kabari ariko simpemye ko tubari twose two mu mujyi wa Kigali nubwo ugendamo uhuba mu bayemo igihe ariko simpemye ko twose tuzi yewe niyo waba unatuzi hafi ya twose ariko icyumweru gitaho ujya kumva ngo harahandi hantu ngo hashye utubari two twaje buriya igikondo niho ni mu rugo igikondo niho wabyuka gukumva ngo hari urusengero rushyashya muri kano gace urusengero none ubu rero byasimbuye n'utubari ariko nkeka ko n'ubundi bari abakobwa bashiki bacu bakoresha ikimero cyabo nabyo birimo byabyaza umusaruro nge rwose sinanabica ku ruhande kubibyaza umusaruro sinzi wende icyo ushatse kuvuga uburanga bwabo yego uburanga bwawe uko nibwo bukurura n'ubundi abo bantu bajya muri utwo tubaravuga ati reka njye kureba kwa kana icyo nshaka kuvuga nge ntago nabica ku ruhande rwose abajune cyangwa abagabo mudukurikiye muraduha ibitekerezo byanyu muri comment ariko iyo ugiye mu kabari ugasanga mu byukuri harimo wenda ya nkumi runaka cyangwa se wa mu gore runaka wakurikiraga cyangwa se ukunda kuri social media unafollowinga utatubeshya ko kabari ntugakunda wampereyeho se nge personnel aha ngaho mbwira tujye tureka kubeshya reka ntago nakubeshya cyangwa guca inyuma cyangwa ngo bice inyuma I mean kuko akenshi ega stizo buriya ntago icyo bunwa ari yo fanta gusiba kujyanye cyangwa se iyo byeri hari n'igihe umuntu agufasha mu minywere yawe bitewe n'uburyo umubona ni nkanje rwose unajya ahantu ugasanga n'urugero hari umuntu yitwa X yashinze akabari wenda ameze nka Kardashian aho hantu azanza kuguteza imbere wo ufite akabari stizo ni ibintu bibiri bitandukanye ni ikibazo niyo mpamvu bari abantu badufasha ku kuryoshya nibyo tunywa cyane ariko noneho kandi aho ugiye ugenda ubwira undi ute hari hari umwana w'icyuki hari umuntu umeze gutya na gutya bikagenda byatira abaza kunywera aho ngaho bakurikiye wa wundi badakurikiye akabari kuko ahantu hose haba inzoga haba fanta haba amazi twigarukire rero kuri aba bari n'abategarugori nge nyambura ahantu ndi buba class kuko ari ukubwira ngo ni umunyamideli ariko ugasanga nta hantu uzi yamuritse wenda imyenda runaka cyangwa iki cyangwa umuntu akubwira ngo uriya ni umustar ariko wamugana ukabura kategori umushyiramo gusa njye uko mbibona reka tujye tubita n'aba influencers kubera ko cyane cyane social media influencers kuko umuntu niba uyu munsi akubwira ngo njyewe mfite aba followers 190,000 cya 100,000 ngahe yes nee abantu baramuzi ntabwo kuba umustari bisaba ko ugomba kuba ibyo nakubwiraga ko ukina umupira cyangwa se uririmba cyangwa ushushanya ibyo nakubwiraga ko n'ikimero cyangwa se imiterere y'umuntu mukururira abamukurikira benshi cyane nubwo hari babandi nanone babibona ukundi ariko nyine nanone rega abantu bose babona ibintu kimwe stizo nibyo nariye kuvuga societe dufite kuri ubu ngubu n'iyi si yacu tugifite wenda amahirwe yo kuba tugihumekeraho igenda ihinduka yego njyewe njye nkunda kuganira n'abantu nkababwira nti reka nkubwire ibi uri kubona ubu naha ahubwo biracyari hasi imagine wenda ntabwo wenda tuzaba tugifite ayo mahirwe cyangwa nituba tukiyafite imana icyo yadutije uzirebera cyangwa uzirorera ariko ntabwo
iburi kubona mu rubyiruko cyangwa se mu bajene bubu rwose bizahinduka kubwo birenga ahanga niba ubibona mu buryo buri negative noneho atibazaho turi kujya ejo cyangwa ejo bundi ahubwo ngicyo ntekereza ndi mutanga inama agakwiye kurebwa uburyo ki siyo ko biragoye reka nkubwire ne kujya no muri byinshi nange ariko arije kuvuga ngo harebe uburyo ki se utwo twari twinzaduka duhagarira oya reka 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 na kera twahozeho navugaga urumva hari ubibona akaba yabonamo uriya mwana w'umukobwa ko wenda ari indaya cyangwa se ko yicuruza yego bamwe biba ari ibyo ariko abandi areba bitari nabyo kandi batunze imiryango yabo cyane rega no muri twatubari mwibuke ko haba harimo abaseriveri cyangwa se abaserivezi cyane ariko se ukeka ko nabo ntabwo ari babi nabo kandi n'urubyiruko ariko wa mu boss wa wundi nyirakabari abumudama b'umukobwa cyangwa b'umugabo cyangwa b'umusore ari bukenere wa mwana w'umukobwa cyangwa se n'umuhungu yego ari nabagerega bakunda abahungu niyo mpamvu nabyo mbivuze nuruse nta tubari ntitutubona muri Kigali nta tubona janti si twinshi ariko nta tubari ujya mukabona ko hari ukundi kuntu bimeze ariko icyo nshaka kuvuga wa muntu nyiri iyo business impamvu ari bukenere wa wundi nuko afite abantu benshi bamukurikira na postinga kuri social media agashyira kuri Instagram ye Twitter se cyangwa se Facebook cyangwa se erega hari nababara mu buzari bwo babonye amahirwe yo kumubona amaso ku maso cyane ntago yabyitesha yarafite ibyo bihumbi by'icumi rwose ndagenda amaso arya ariko bone imiterere baravuga ngo amaso ararya indikabura ngo uko bimeze rero ubwo ariko uko biri kose nanone nago nabura kukubwira ko ariko turi no mu minsi mikuru buriya nayo hari impamvu ntekereza rero ko kiriya kibazo warumbajije impamvu birimo biraza nubwo tutajyaga tubibona cyane mu minsi ishize ariko Kigali nyine umunsi ku wundi irimo iragenda nyine itera imbere ku itera imbere nibyo n'abantu batera imbere mu mutwe no mu mitekerereze kandi ikizo buriya aho kugira ngo abo bakobwa nyine tuvuga cyangwa bashiki bacu aho ndibaza nyine aho kugira ngo wa mugani bagire ya mico yo kuvuga ati nkeneye aka kantu ndagakura runaka ni byiza ko yiremera akazi stiza akazi karabuze n'umuntu rero yiremeye akazi muteza imbere utamurebeye mu yindi mfuruka ngo yibi nibi kubera ko aba yateye intambwe yashoyemo amafaranga ye abakeneye kugira ngo yunguke cyane nuko bimeze kwihangira imirimo biri kwinshi kandi nibyo bahora badutoza gusa nyine hari n'abayihangira mu byo wowe cyangwa njyewe tubona ko bidakwiye ariko kuri wabona bikwiye kandi hari abajya bavuga ngo umurimo mubi burya ni ukuroga nta mwuga udakiza uretse gukuroga byo ariko nabyo hari abo bijya bikiza iyo utakiza ntitwari turimo tuvuga mu kanya za Rayon Sports n'andi makipe yo muri shampiyona muri za Tanzania biteye imbere no muri za Nigeria arantu bita Kahama urahazi muri Tanzania ndahumva Kahama rwose ariko nino hari ahantu bajyaga bavuga uzakora ubushakashatsi uzambwira hirya mu Gisaka hari ahantu bajyaga bavuga ngo bafite tekinoloji ihambaye umuntu rwose ngo agukubita ku kataro akakubwira ati waba ushaka kuza nk'ikigali akubwira ati turajya mu mabisi ushaka iki ko mfite hano transporo yihuse ariko ngewe biriya bintu bo ntabwo nabyemeye ariko nanjye sinjya nemera ikintu ntarabona ariko biravugwa n'abahaturiye barabivuga n'abanyagisaka benshi ariko bambwira ko ngo atari byo ari ukubasebya ngo tuzashaka umuntu umwe rimwe waho hari n'abastari baho tuziranye reka tubabikire banga uyu munsi hanyuma tubiganireho birambuye kubera ko amugari ni ikintu kimaze kogera ntago rwose ariko ari umuco mwiza twashyigikira ibintu by'amarozi by'ibiki ibyo ni ibintu rwose by'imyanda ariko rero kugira umuco nabonye wa mugani kwa 12 kuraba ari faye kwa 12 kuri wabonye ko Diamond araba ari naha ejo bundi yasize umukono ku masezerano gitaramo cyateguwe na East Gold Entertainment ifatanyije na
Skol kinyobwa cya Skol na Visit Rwanda yego gitaramo bise One People concert kizabera muri BK Arena ku itariki 26 ni mu kira cy'umweru ni nyuma yuko Diamond Platinums ubwo yarukaga Kigali yagiye muri BK Arena aranahifotoreza ariko aravuga ati wow asubiye iwabo muri Tanzania yaravuze ati rwose mwatubabareye abanyarwanda koko namwe ko mubona ibyo mwakoze natwe mukadufasha tukabwira aba banyatanzania babayobozi bacu bakadufasha bakatwubakira inzu nk'iyo icyo gihe nyakwigendera John Pombe Magufuli ati rwose mudufashe natwe tubona inzu nk'iyo kwidagaduriramo BK Arena uyibona uteho histizo byonyine ubukigeramo kumva ntago uri Kigali ariko iranzu nisaba cyane iya nzu nisaba ivugisha abantu wabonye kayine ruga batavuga ati urubyiruko iyi nzu ndayibazamurira Kampala Arena nawe kabisa yarahageze aravuga ati kandi noneho Diamond yongeye aravuga ati iyi nzu kuntu noneho amakuru nabajije bakambwira ko bayibatse mu gihe gito gusa nanone reka tubyitega ariko ngutuye na Stade Amahoro rwose mfite amasiko yo kureba ariko ndaryama nkayirote ngiye wenda bari nibi n'iby'umupira bya ruhago ariko ndumva nshaka kureba show cyangwa se igitaramo kizaberamo match yo azafungurwa n'igikombe cy'isi cy'abavetera ariko abanyarwanda wenda bazaryoherwa cyane Rayon Sports cyangwa se APR imwe muri zizaba yakiriye mu mukino bwa mbere zayisezera ku bukene nabonye match yo kuwa gatandatu harya ngo izaba ari 1000 bingahe Rayon APR ni zihura batari byo bavuga ngo ni umukino niwo mukino uzabuhenze wa mbere mu Rwanda mu Rwanda match bagize 100,000 muri no minsi koko bareyo 100,000 50,000 2010 hasanzwe hose harya nyibutsa Kiyovu Sports si yoboye urutonde rw'agateganyura oya Rayon Sports nubwo yatsinzwe ariko iracyari imbere n'amanota 28 yiza kuba yaratsinze bayiri imbere ifite 31 ariko nyine okay umwarimu yayikomye mu gatsitsina reka tubitega amaso turebe uko bizagenda kuwa gatandatu hanyuma ariko ubwo ibitaramo byo nabonye ari byinshi ibitaramo byo ni byinshi Mark araba ari Kigali nawe mu minsi iri imbere Kigali haza ino weekend zino weekend ziri bize cyane zisoza umwaka ku buryo ahubwo umuntu atitonze muri ba bantu bakunda ibirori ushobora kuzagera mu kwa mbere rwose urimo uririmbo rw'ubonye ne ariko n'ubundi kwa mbere kenshi abenshi rwose ntabwo biba bimeze neza bakubwira ko iminsi mikuru ngo yahitanye nyaboneka murya iminsi mikuru ariko munizigama kuko akenshi kwa mbere ari amashuri y'abana za Univare kwa mbere gukunze kuba ukwezi kurekure cyane ngiye kumbana atatu njya kukuvamo rwose ubwo rero nawe nubwo uri kugira abantu inama oya ndaye none se buriya baravuga ngo ijya kurishihera ku rugo ndajya kuvuga ariko nibanjirijeho kuko nzi ukuntu kwezi kwa mbere kumerera cyane iyo mvuye mu kwa 12 mvukamo ngera mu kwa mbere nago saziyemo nago babyoroshye kabisa ngayo nguko rero ubwo ndumva kugeza ubu nibyo bitaramo bihari mu minsi iri imbere kwa gatanu naho ngira ngo hazaba no kwa kane hari gitaramo cy'urwenya kwa gatatu hari Isango na muzika aho hose Connection TV ngira ngo tuzagerageza kugenda tuhababera tubereke cyangwa se tunababwire uko byagenze kuba zabwenda batabashije kuhagera hanyuma ariko kandi tunagana ku musozo janti niba wenda nta kindi wongeraho ndumva evenement zabaye muri weekend zari zikomeye zari z'imipira igikombe cy'isi champion yacu komeza nibitaramo nyine twababwiye biri imbere ubwo uko umunsi uzajya ugenda uza mu nkuru zacu tubagezaho cyangwa se mu batumirwa tuzajya tuba updatinga ku kintu gitrendinze hano mu mujyi wa Kigali rwose nguko rero uko bihagaze ubwo reka tugane ku musozo ni ayo makuru twagarukagaho dusesengura yaranze iki cyumweru duteye umugongo ubwo ariko niba muri bashyashya niba uri mushya
cyangwa se mwese mudukurike niba muri bashya kuri YouTube channel yacu inkunga yanyu ya subscribe ni ingenzi kuko bidufasha kumenya umuryango wacu mugari buryo urimo uragenda waguka ndetse kandi bamaze kubikora kuko turaguka uko bukeye n'uko bwije cyane hanyuma ariko muduhe n'ibitekerezo muri comments niba ikiganiro gikunze uduhe like utubwire utari ko hangaha wenda muzakosora ibi cyangwa se mudushakire amakuru ya naya ibyo biradufasha stizo dore ni uburi nyuma ya kamera wenda mfite uko nirabura yangizemo inzobe mujye muvuga muti gabanya kayizomo gake karakanyuzemo kabisa batugira inama burya iyo wemera kugirwa inama kenshi burya biba byiza kandi ubaho neza rwose rero umutwe umwe wigira inama yo gusara cyane niyo mpamvu kandi tuba turi na hano twaje twicaye ahantu heza hari amafu nkaha murahabona kuri Ezra Boutique Hotel ni mu busitani bwiza cyane rwose usangamo akayaga utunyoni kizo kera najyaga mvuga ngo ningafata nzatura ahantu haba hatuje nka gutya numva inyoni zivuga gusa cyangwa amazi asuma Imana yumve amasengesho yawe ni nayo mpamvu ngira ngo tuza tugakorera hano kuko ntekereza ko ibyo tuba tubabwira baba babyumva neza cyane rwose nabo babumva ko nta modoka cyangwa se urundi rusaku ruba rurimo yego reka tugane ku musozo rero mwakoze cyane ubwo Connection TV yo ibiganiro byacu ni ibikugeraho umunsi ku wundi kandi ubwo nkuko twabivugaga mukande subscribe kuba tarabikora mukande no kuri iyo nzogera ya notifications kugira ngo mujye muwa mu wa mbere babasha kugerwaho n'ibiganiro ndetse n'amakuru bya Connection TV nitwa Gasimion Stizo Muhumuza nari kumwe na Gentil Star tubifurije amahoro y'Imana muhahe muronke nubwo bitoroshye muri no minsi turabakunda cyane ciao ciao.